ubu nubona ko batangiye kubishyira hanze nibwo rero tugiye kuvuga ibyabo ariko ngo sha ntago bimeze neza kabisa nababwiye ubu mfite n'abatuma hari abajya kuririmba hanze y'igihugu aba bakomanyiriza amasa ari umunyamakuru w'imikino yitwa atuye umunyana niwe bashakaga guha ubuyobozi ngo kandi yarakiri mushye munyana niwe bashakaga guha kandi akiri mushye mwumvise reka tuve mu bakinya ariko ryatorero bita ngo ibihame by'imana harimo ikintu bita ngo bombori mu bihame bimeze biteje ndazibaha musoma bari baratinze kubivuga ndazifite tubwire bacitsemo tubwire tutiriwe dusoma wowe oya soma soma mu bihame ati iyo nkuriri ku isaha kugiye kabisa uri gushaka kwiba credits z'abandi reka tuzibahe iri kugira kugiha akadomo ko ngo n'andi makipe abakinnyi cyabarongora abatoza n'abafana andi makipe abyina nako amatorero amatorero ubwo nari mbanje na ubwo makipe yamva aho kugira ngo bajye mu andi matorero n'andi matorero yewe aya yarabyinnye ngo bahora bapfa ibirongoranwa n'ibirongora none se abantu bakuze ibyo hari ikibazo kandi oya ngo bivamo amakimbirane bagatana nsomera mu biha ngo bagatana amakipe y'ababyinnye tubwire mu bihamo ko ubwo ugasanga ngo runaka ni umutoza ababyinnyi umutoza w'abakinnyi ababyinnyi ngo runaka bari bubyinnyi ngo uri buze mu myitozo ngo akaba avuye iwe ngo agafata ka sinapu ngo akagira atya kabara pasiteri I'm with thee my coach kabakubise ku mbuga nkoranyambaga akaba harahiye ariko mvuga ngo madamu azera aba yabigenza cyangwa madamu yaciye kwa koci mwigisha kubyina kandi ushinzwe no gutanga ibiraka uwo nguwo ntago azabura ku ilisiti ihamiriza Hello my people. Welcome back to my vlog. In today's episode I'm with my coach. I'm with my coach. Akabashyize kuri snap. Abandi bakaba barabibona. Abandi bakagira batya bagafata screenshot gutone ngo nayo. Kandi ubwo ndi nawe yariyo. Ubwo bahurira mu kubyina ati utabyina se ntufite avuye. Utabyina ntuvuye mu myitozo. Ati kandi ngo ubu waragiye gusura coach niwe uhora imbere. None uri coach kandi baba bari kwitegura kujya mu kazi abagiye gushaka liste kwa coach umva rero ukuntu bimeze itorero ibihame by'imana ryari rimaze kubaka izina mu mitima y'abakunzi b'umuziki igakondo ndetse n'umudiho w'intore ryamaze gucikamo ibice nyuma y'uko bamwe mu bari basanzwe barigize barivuyemo bagashinga iryitwa ishyaka ry'intore ishyaka ry'intore urarirangije nyine ndakomeje narafashe akaruhuko amakuru igihe niyo dukesha ino nkuru amakuru agera ku gihe ifite nuko itorero ryamaze gucikamo ibice nyuma y'uko abarimo intore yitwa Cyogere Ruti Joel na Gatore bitandukanyije n'abandi bagashinga irindi torero ryabo bise ishyaka ry'intore kugeza ubu ishyaka ry'intore ryamaze kubona abakinnyi cyangwa se ndi kuvuga ababyinnyi intore barimo bamwe bari basanzwe mu bihame by'imana n'abandi bashya ndetse bakorera imyitozo ku kigo cyahariwe urubyiruko cya Kimisagara mu gihe itorero ibihame by'imana ryo ryagumye aho ryari risanzwe rikorera i Nyamirambo abandi bigiriye ku Kimisagara bamwe bari ku Kimisagara ahubwo se simperuka ibihame by'imana ryari itorero ry'abahungu gusa wahaye amakuru igihe yavuze ko umwuka mubi mu bihame by'imana wazamuwe n'umwe mu bayobozi w'iryo tsinda cyangwa se wabo babyinnyi ati n'uwitwa munyana
Kuse umukobwa? Umuhungu se witwa Munyana. Yitwa Kanyana se? Umuhungu yabitwa Bakamasa. Kindwanye. Kamasa kindwanye. Oya, Bakamasa. Umunyamakuru w'imikino yitwa Kamasa. Atuye Munyana niwe bashakaga guha ubuyobozi. Ngo kandi yarakiri mushye. Munyana niwe bashakaga guha kandi akiri mushye. Mwumvise? Aha mukurikire. Mugende kuri I'm with. Nababwiye aho muri Munyana niwe bashakaga guha ubuyobozi kandi ngaracyari mushyashya. Nababwiye aho muri bugendere nabasabye ko ibiraro biratandukanye. Ikiraro cyako kicukiro gitandukanye na cyakiri kiri utuntu tw'umweru. Urakibuka? Yego. Sawa. Ati rero bashakaga guha bano ubuyobozi abakiri bashyashya naho abasanzwe barimo bakabitera utwatsi. Kubera ko amwize. Konzi fitera konzi na bamwe mu bahanzi ba gakondo uyu mwuka muburi no gukururwa na bamwe mu bahanzi baririmba indirimbo za gakondo kandi bakuru bababwiye bati ntituzongera kubaha ikiraka harimo uyu n'uyu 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 ayinye muneranye mva rero ikintu bimeranya pe umwe mu bagize cyangwa se umwe mu bagize icyo batangarije cyangwa se bagize icyo babwira igihe yagize ati twashatse kugira umwe dushyiraho mu nzego mu minsi ishize twagize cyangwa se haje igitekerezo cy'uko twashaka umuhuza bikorwa wagombaga kudufasha kudufasha mu bitekerezo byari twari twagize igitekerezo cyabaye ko twashaka umwe mu bana bashya dufite barangije kaminuza ugifite amaraso ashyushye ariko ugifite amaraso ashyushye umwe mu bafite amaraso ashyushye ariko wanabyinnye ukirangiza kaminuza ufite amaraso ashyushye kandi wanabyigiye wanabyinnyeho wabyinnyeho yaranakoze iki yaranabyigiye yego akadufasha guhuza ibikorwa by'itorero ari mutakirangiza kaminuza afite amaraso ashyushye uyu munyamuryango mubiha uyu munyamuryango mu itorero ibihame yagaragaje ko itorero intore cyogere ariwe wifuzaga gufata uyu mwanya agashyigikirwa n'ubuyobozi kandi ngo abayobozi bari bamushyigikiye ariko bamwe bakavuga ati oya nitubikuzwa rinda ko reka dushake umwana mu mukobwa mutoya urangije kaminuza ufite amaraso ashyushye wanabyinnyeho kandi wabyigiye nyuma yo kutemeranywa kuri icyo cyemezo itorero cyangwa se intore zitumvaga ibintu kimwe n'ubuyobozi zahise zishinga itorero ryazo bise ishyaka ry'intore ndetse ryanatangiye gukora very nice hano rero hari akandi kavuga ati nta utwika inzu ngahishe umwotsi yego amakuru y'umwuka mubi bari baragerageje kuyahisha cyangwa se kuyagira ibanga nubwo ba jihad bayamenye ariko mu bitaramo bigiye bitandukanye bya MTN wacu na muzika festival byabereye mu turere tumwe tugiye dutandukanye uwitwa Ruti Joel yagiye agaragara ku rubyiniro ari kumwe n'abande ari kumwe n'abasore batatu bo muri he tsinda ko yatandukanyemo kabiri byari barabo aba bari basanzwe mu bihame by'Imana bavamo bajya gushinga irindi torero riyobowe na Ruti urakoze nababwiye ubu mfite n'abatuma hari abajya kuririmba hanze y'igihugu aba bakomanyiriza urumva ko nzazizanara kubu nzifite sinababwiye hari abahanzi hari abaririmba gakondo baririmba indirimbo za gakondo nibo basenye iyi gurupe noneho nababwiye amwihame wumvise ko hajemo ngo ufite amaraso mashya ese amatora akorwa ate mu makipe abyina
Gendera ku maraso. Banza rero wumve dore rero nga. Aho ruzingi. Amakuru y'umwuka mubi muri aba bari bagerageje kuyahisha cyangwa se kuyagira ibanga nubwo aba cyangwa se abakunzi abinkwakuzi bari batangiye kubibona mu bitaramo bya MTN wacu na Muzika Festival. Kuko intore Murayire wari watangiye afasha Ruti Joel ikurubyiniro yaje gukurwa mu bamuherekezaga bigeze hagati. Akurwamo kuvanwa mu baherekezaga ni wa ndo mucurangira gitari kuvanwa mu baherekezaga Ruti Joel kwa Murayire byatumye abakurikiranira hafi iby'itorero batangira gutekereza icyaba cyabiteye aha hari na aho hatangiye kuzamuka amakuru yuko ishyamba ryaba ritari ryeru mu itorero ibihame by'Imana. Amakuru hari avuga ko impande zombi zari zarafashe icyemezo cyo guceceka ikibazo nibashyire hanze ariko ibi biza kubananira birangira bishyize ibi biza kubangamirwa nuko bagiye mwishyaka ry'intore ubwo nuko babyise ishyaka ry'intore ibyari amatorero abyina byahindutse iki ishyaka ry'intore ubwo bahise batwara konte ya Instagram y'ibihame by'Imana bayihindurira amazina ibi nibyo byabaye nk'ibiturikije igisasu noneho hatangira gututumba intambara y'amagambo yeruye kimwe ryo bahise bagaragaza ko hari muri bimwe byagiye biba bamwe banga yuko basohoka ngo basohokere igihugu abandi bakatoranyamo abo bashaka kugeza icyo gihe uza amatika arimo uyo yavuze ati ryabaye nka rimwe ryaturikiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hagati yo guterana amagambo n'abasoviyete mu mwaka w'1989 cyane ko amakuru igihe ifite ari uko abo mu itorero ibihame by'Imana biteguye kugana ubutabera bakaburana ngara bigeze kujya kubyina mu Bufaransa hagaruka koci wenyine n'ingoma zigarukanye hari n'undi hari n'abandi bagiye kuririmba yo barangije barapaza ngo isaba ngaba ngo bari ngo yego kongo bariya baratashye kandi bakiri muri uwo mujyi bashaka kujya kuririmbira abantu bati turashaka batari bageze Kigali kandi dore intore Murayire nguyu hano uyu wakuwemo ari foto ndayifite sinzi nimba nzaye kwibona dore rero batangiye ari batatu ngo nabimwe ngo nabimwe twavugaga mu ikipe ngo biri mu bintu byateye bombori bombori biriya byahari afise muri iyi muri aba babyini bombori bombori muri aba babyini biriya bya nyereka uri bwa ngo bwoko bw'imboga twe turya dodo sinigeze kubikubwira iyo nkuru sinigeze nyisoma sinigeze kubwira nibijyanye kujya gukorera ibitaramo hanze ngo biriya noneho byo bisaba n'ingumi ziza amenyo barayo ngo hari n'uwigeze gukubita ameza aratoboka ati sinabibabwiye ati ngwire mujyane burayi ati urareba ati kubisa ameza aramenetse atakubisa ameza aramenetse ari mu gatuza hateye ayinya turazifite nuko tuba tudashaka kuvuga yajye uzivuga oya ubu nubona ko batangiye kubishyira hanze nibwo rero tugiye kuvuga ibyabo ariko ngo musha ntabwo bimeze neza kabisa ndakurahiye da fata abantu bashi bari mu bashinze itorero nguzanya amaraso mashya arangije kaminuza ariko I'm with coach I'm with my coach welcome back to my vlog biri torero ngo ryitwa ishyaka ishyaka ry'intore nuko utazi ibijyanye n'imiriri imbere yo ku mahoteli ukuntu ibirimo amatiko singiri se ishyaka ry'intore se Instagram yawe
ni byari bihamye kandi batangiye ari bangahe ariho na nimero ushobora ku bookingaho ni batangiye ari batatu tuba booking none se bagiye babakuraho nginyamagabe ngo ringo sigiye batega ibitambara abantu bakagira ngo ni style kandi ngo harimo barahisha ifumbire iri mu mutwe ba barabujije se oya eh nuko babavumbuye guza eh ngo ni baba bashaka gusokoza no koga mu mutwe akubita amagatambaro bakagira ngo naga style yatsabye yagakura mu gasaga byanze kandi ari kwanga yuko hari umuntu ushobora kumuturuka inyuma afite nk'idoda akahita ashinga mo ngo arebe ko imera ni nk'uwambwira ngo kuraho dubaga se wazihanganye rimwe ukayikuraho ngo nawe ntabwo ujya woga mu mutwe yego ntawogamike nuko nta kintu kiriho cyo koza cyane Nga la dung, nga la satu gata.